abo ngubu ndi kumuha kandi kazina kitwa ikirombe. Urakoze cyane icyo kirombe cyawe. Ubutunzi burimo warebye ugasanga burashamaje cyane ku buryo abantu bose bazi neza yuko yuzuye ibyiza. Nubuhe gerageza utubwire. Mukanya hari umukobwa uciye ahangaha. Umukobwa yari yambaye umupira utukura uriho umugabane wa Afurika mu buryo bwa Made in Rwanda. Steven umukobwa mufana iki? Mukobwa ni umukunzi wanjye. Turakundana inshuti yanjye. Yitwa Umuhoza Zigrit ariko agira izina ry'ubuhanzi yitwa Herozik. Siwe ndaza kumbwira hanyuza abakobwa benshi rero. Oya wari wambaye gutyo niwe. Okay sa. Okay yego. Ushushe nk'uvuga ko ari umukunzi wawe. Nawe ntiyagiye kure yuko kuri utubwiye. Ariko yatubwiye yuko ari ibintu agukundira kandi by'agatangaza. Uwo mukundira iki? Singubeshye reka mere ku cya Afurika kandi muri Made in Rwanda. Okay. Icya mbere kiri mu gukunda umugabane turiho, icya kabiri no gukunda igihugu cyacu ndetse nimba nabizi hagezweho Made in Rwanda rwose kandi ibintu by'iwacu bigomba kugira imbaraga byanze bikunze. So n'izina mfite ngomba kurikoresha n'igihugu cyanjye kikagera. Turabona Afurika ariko ababibona neza iri mu muhondo n'izuba bisobanuye iki? Ibi nyine none ibiterwa n'umuntu twambika. Biterwa n'abatwambika. Niba turi banga mwambikwa nande ngo turi mwamamariza. Emma Shop Nyamirambo. Emma Shop Nyamirambo. Abantu bose ahubwo bakwiye kujyayo bakajya bambara neza bagasa neza. Ya twitwoje icyo umukundira cyanatumye umutoranya mu bandi bakobwa benshi yaba abo wageze imbere ubwiriza, abo mwiganye, abo musengana, ushobora no kuba wenda waranaririmbye hose ni iki? Rero ngira imitoma myinshi ariko iyo nemera kwijya ku isoko abantu bose bakayumva ni itatu. Icya mbere arashoboye kandi arashobotse. Burari igihe umuntu aba ashoboye ariko adashobotse. Noneho kwa kudashoboka kwe kukagenda kubangamira kwa gushobora kwe. Rero arashoboye kandi arashobotse. Nicyo kintu cya mbere mukundira. Kuko umuntu nawe utakora simbibona ntabwo nabyo nanjye mbyishimira. Ariko arakora cyane mu mpande zose. N'umuvuduko we niwe utumye ngira ngo hari ibintu byose bijya kumugaragara. Icyo ni kimwe. Icya kabiri ni mwiza. Ni mwiza rwose pe. Ntabwo wenda ari umuntu abereye mwiza w'umukunda. Abandi wenda babona ari n'ibisanzwe. Umuntu abereye mwiza w'umukunda kandi ubereye mwiza abagukunda. Rero kuri njyewe ni mwiza pe. Ni mwiza. Ariko icya kabiri yuzuye ibyiza. Burari ukuntu umuntu aba ari mwiza ariko atuzuye ibyiza. Ariko mu gihe tumaranye maze kubona ko yuzuye ibyiza byinshi cyane. Ahubwo ubungubu ndi kumuha kandi kazina kitwa ikirombe. Urakoze cyane icyo kirombe cyawe. Ubutunzi burimo warebye ugasanga burashamaje cyane ku buryo abantu bose bazi neza yuko yuzuye ibyiza. Nubuhe gerageza utubwire. Ni umwimerere w'ibikomoka ku Mana. Singubeshya afite ubumuntu. Agakiza singira umunzani ugapima. N'umuntu ubeshya ko yapima agakiza aribeshya. Ntabwo wamenya abakijijwe n'abadakijijwe. Ahubwo ubumuntu yuzuye ubumuntu, azi kubana, umutima mwiza, gufasha abantu. Ni ibintu afite icyo apfana n'ibyo ntekereza. Kandi nanjye nifuzaga ahubwo nkabona simfite n'umwanya wo kubikora. Mbona uko nabikora nkavuga kabisa icya kirombe ni ikirombe. Iki kirombe kidasanzwe. Ikirombe muntu
mubyukuri iyo kivuga ubu bugaragaza amanyema menshi hari ukuntu rwose ubona watakawe cyane ariko Steven ubushize mwari kumazi aho ntago aba haravuye kumenya ubutunzi buri mu kirombe oya abanyamakuru namwe muzi kuryoshya inkuru muri kwa kuryoshya inkuru kwanyu nyine mwamushaka no kunyataka munampigiremo ariko tubugishije ukuri kuba twari kumazi ibyo ari byose urabona ko tutandiye foto iriya siseri aya ntabwo twifotoye twari kumazi nyine kumucanga nk'abandi bose uko babishimira ibyiza nyaburanga by'u Rwanda ni nk'uko ejo watubona muri pariki njye nibyo namubwiye ariko jyewe kugira ngo mfate igihe cyanjye ntakaza ziriya mbaraga nzijyana muri Israheli na hehe biraba nabyo nita guterekera nzabivugaho nyuma urumva njya guterekera hari Yesu wazutse hari Yesu musima nkajya kugira gute gukina ntago simpamya ko hano mu Rwanda twajya mu mvu nanjye ngenda mbifatiraho bigaragarira akora ikintu nkahita mvugane hehe muri we harimo kiriya kintu yes yasohora indirimbo nkavuga burya ajya avugana n'Imana akabona imirongo nkagenda nini nishimira ubwo butunzi bumwuzuye nubwo buryo rero ndabizi ubushaka kunkoresha amakosa ariko nta Steven uyu mukobwa wanyuze ahangaha afite indirimbo yitwa niyibeshaho kandi nawe witwa niyibeshaho hari abantu bibajije batari ko harya uyu mukobwa inspiration ntabwo ishobora kuba yaraje ariko Imana imaze kumusubiza akayibwira ati burya mbonye ko ari wowe ubeshaho usohoza amasezerano ukaba umpaye uyu musore w'igitangaza romba mu buhanga Imana yamuhaye buri Imana yaguhaye ubuhanga ikaguha ubwenge ibizi mbonereho rero uburundira na profise kwimara agahinda sibyo abantu bose nirirwa mbabwira ngo umuntu ngo ufite ubwenge bw'Imana bita Irene ukora ibintu bidasanzwe udushyiraho ikiganza ibintu bikagenda neza waherekera dufasha noneho nirirwa mbivuga nkabona abantu ntabwo barabyumva ku kigero mbishakamo noneho reka mbivuge noneho nawe noneho ni wowe unyiteje noneho kubera ko unyiteje ndashaka kukubwira ubu se wowe Imana yaguhaye ubwenge ikaguha no kumenya uburyo ubukoreshamo bikagenda bitugirira umugisha bikagenda ibintu byose dukozeho biduhira kubera ubwenge Imana yahaye Irene bikagenda tukagera ku byishimo.com tukagera ku byishimo TV ejo bundi hazaba hari n'amateleviziyo n'ibindi byose tugaragaraho kubera ubwenge Imana yahaye Irene ubwo ni nk'ubwo rero Imana yahaye izi ndajya kubuvugaho se ndabuzi kumbona nanjye ibitangaza gusa mbona ibintu by'ibitangaza kuba yanditse niyibeshaho kandi ari yibeshaho koko urumva ibyo ashobora no kubona izina akita ikintu ubuse nubona ibyiza by'u Rwanda ugahita ugira inganzo yo kwandika ngo ibyiza by'u Rwanda izina wenda ryamukozeho rifitanye isano n'urukundo uri kubyumva arangije rero ahita avuga ati niyibeshaho kandi koko nitubeshejeho none se ninde wavuga ko yibeshejeho ikindi kandi utagira ngo rekana nabisobanure neza uti nibeshaho byavuyeho nibeshaho rero urabizi ko nitwarira Imana ku mazina y'irangamuntu ariko nibeshaho niryo ryagize imbaraga nibeshaho nuko harira Imana ubwo najyaga nigisha nkashaka nyine hari akantu nyine ukora abantu bakanezerwa ukabaganisha aho ushaka kubabwira bumva neza nababwira ariko harira Imana aya ntiharira abantu nibo bashimirwa ko bareze abantu bakwiye gutwara ibikombe ko bareze umuntu ariko igikombe cyo kubeshaho ni Imana igikwiye ntabwo numva ko harira Imana ahubwo bajye bavuga ngo harira abantu ahubwo niyibeshaho ko nta muntu wakubeshaho ako yakurera uje n'imfubyi zigira abazirera hari n'ibigo birera abantu kurera rero kurera kw'Imana nyine byari byananiye kubyumva ariko nkabaza na mama Nesiri zina mwarinyise gute bikubera iki mwarinyise numva nta yanze kuri nsobanurira yewe na Steven banze kuri nsobanurira uretse kugenda muri dictionnaire ukajya ureba ngo Steven ni iki bivuze ako banze kumbwira impamvu barinyise so rero nanjye mba ndashaka kurikoramo ubushakashatsi bwinshi
nuko byagenze nuko mbacha kurikora mu bushakashatsi no muri kurikora mu bushakashatsi rero ndibazaho bituma nyine minduka nibesha nuko nabaye nibesha yes tuganiriye ibintu byinshi ariko wabaye nk'ushaka kunjyana hakurya cyane nsimba kandi kandi nashakaga kukubaza iriya nkuru ikimara kujya hanze tugaruke kuri iriya nkuru muri imaze kujya hanze ndavuga iy'urukundo havuzwe ibintu byinshi muvuga butumwa n'umuhanzi kazi bamwe barinezerwa bati ibintu rwose ni byiza abandi bivuga uko bashaka nka Steven iriya nkuru ubona niki yakoze muri sosiyete nyarwanda iriya nkuru nitugena kure ni wowe wananze noneho iriya nkuru noneho icyo nanjye nyigushinje ahubwo nanjye nakabaye mbikubaza kuki nanjye ariko nta kibazo nta kibazo ariko kandi murakundana ntago nahakana urukundo ibyo ni amahano ndahakana urukundo guteze urukundo mfite njyewe cyangwa se urwo nemera kandi nduhuriyeho n'abantu benshi ni urukundo rudakwiye kuzitirwa n'amoko rudakwiye kuzitirwa n'amahame y'idini urukundo ntabwo rukwiye kuzitirwa n'ibyo umuntu ashoboye cyangwa adashoboye tugendeye mu butunzi urukundo uwarutekereje nabi muri we arimo gutekereza nabi uwarutekereje neza muri we arimo gutekereza neza none sicyo sicyo gisubizo numva ngo njyewe Irene nshobora kukubona uko ndi sinkubona uko uri nimba mfite umujinya sinkwiye kwishyiramo ko abantu bose bafite umujinya yego kandi nimba uri mwiza ntabwo wakwishyiramo ko abantu bose ari beza uti ibyo byakozwe nande ko ndi mwiza byakozwe n'abandi batari beza ariko icyo navuga ku rukundo wenda ngushemo neza kugira ngo wishime ndabazi turakundana wabifata neza wabifata nabi igisubizo ni kimwe turakundana hanyuma muri sosiyete nyarwanda rero twabonye reaction z'abantu batandukanye amafelicitation acicikana wowe nk'umuntu nyirabyo wabonye byaragize impact yihe muri sosiyete ese nta wakurebaga neza uyu munsi akaba atangiye kukureba nabi kubera ko byagiye hanze ikintu cya mbere ngiye mbikubwire njye ntabwo nzi ko bizangeza urumva ako hantu byangejeje yebaba we sinari nakabonye umuntu ntuka kuri YouTube sinari nakabonye n'umuntu nawe uvuga ati ndagukunze mu buzima ntabwo nari nabona abantu ku mbuga nkoranyambaga iyi ntambara y'imbuga nkoranyambaga sinari nyimenyereye ariko mu by'ukuri nabonye urugamba rukorerwa ku mbuga nkoranyambaga hari n'abantu nasekaga ubu nahinduye nkwiye gusaba imbabazi ntinajyaga nguseka ntazi ibyo bindi ibyo ari byo noneho numiwe nabonye ibintu ntigeze kubona bamwe batakoka koka ndakazi abandi bati uyu ni umukozi imana dukunda cyane imana ishimwe abandi batumwa adeperi n'ubuki birahura bitarabeshya nka data ndavuga ni noneho ndapfuye nkabura uwo nisobanura wo rero dore ko ari imbuga nkoranyambaga ntabwo uri bube wisobanura niwandika mu komantari baramenya ko ari wowe ariko byibura nakabaye nandika nka komantari nk'icumi zanjye ubwanjye ngenda nigira undi muntu ndavuga ati rero ba bantu bajya bavuga ngo niwe wishyiriyeho komantari ni burya koko baba bafite ishingiro nabo ndabababariye mbega intambara yo ku mbuga nkoranyambaga we reka mbabwire umuntu utaraba umusitari mugiriye inama na sitari mu gikoni cye sitari mu cyumba ye baba we mbego hano hejuru si ahantu bavandimwe ariko nimba imana yarakubwiye kuhajya n'izo ntambara zagufasha kuzirwanya ibyo nta nibyo nabisobanura we ariko narumiwe irene nabonye intambara y'imbuga nkoranyambaga we kuba ibaze ko twari inshuti kuva kera ariko utajya unkora y'inkuru naho twakoraga nabonaga ari twiza yewe none ndavuga se
uziko nagwama ino wanguanyije noneho ngagira ngo ni nambara kombi niko mukora imikino yanyu rero uyu mukino nshuti yanjye ntuzawuhubukira udafite gatuza uyu mukino witangaza makuru wa showbiz uteye ubwoba uyu mukino w'imbuga nkoranyambaga uteye ubwoba ya gusa na nabimenyereye uko societe byakira nabimenyereye ubuntuka nibwo buryo bwe numbwira felicitation nibwo buryo bwe nabimenye ko ariyo ntambara y'imbuga nkoranyambaga najyaga mbona umusitari bamwanditseho nkavuga ngo ari njyewe nahita mva mu bintu by'ubuhanzi ariko nabonye ko ivuga butumwa ntarivamo ngo kubera ko navuzwe hibi hanyuma ngira ijambo rimwe ijambo wumva rigukora ku mutima ridasanzwe ugenera umukunzi wawe nk'umuntu munyuranye muri uru rugendo kandi mukomezanyije n'ubundi buzima bw'igihe kirekire ngira ijambo umubwira ku buryo aho yicaye ari bwumve ibintu bimeze neza cyane aho yicaye intambara y'urukundo yose izavuka muri rwo nzayirwana kandi nzayitsinda icyo kirimo byinshi icya kabiri amenye neza ko ntazamutenguha ntago nzamutenguha iryo naryo arimenye irindi jambo rimbyiga reka ryibaze ryibwirire abantu twese dukunda igihugu cyacu murabizi pe mwivuga butumwa mukurikira ibi ntago mbivuga ngo kubera impamvu yindi ako nge nkunda igihugu cyanjye kugera ku rwego nta muntu utabizi umuntu nzi nimba uzareba aka ka video wicaranye n'umuntu nzi azakubwira ngo Steven akunda igihugu cye wibaze ko njyewe gospel ku rwego rw'isi ako nge mba numva nayigira made in Rwanda urumva urwego ndi rwo gukunda Rwanda nkari amafaranga batakaza bajya gusura kiriya gihugu cya Israel zira miliyoni ziri kumuturaye mba numva njye bazijyana mu ngagi urumva imitekerereze aho kugira mfate igihe njyewe nurire zira miliyoni nzijyaneyo aya kereka nimbona mfite nyinshi zisaga nkavuga ati z'u Rwanda nazirangije okay reka njye no gusura ibindi bihugu nabwo ngende ako numva ntajyayo ntafite ubutumwa njyewe Israel ni nyandikira ikantumira ngo ngwino uvuge ubutumwa nzajyayo rwose pe nzajyayo nyine nk'umuntu ukora ivuga butumwa ako njye kwifata amafaranga urayajyana hariya mu Kagera najyana mu Kagera niko njye mbitekereza ariko dok mukunda igihugu twese dufatanye mu bushobozi bw'umuntu dok igihugu cyacu kirushaho kuba cyiza kiryohe kirusheho kugira imbaraga kirushaho cyane cyane mu gice cy'ubutumwa bwiza kuko ibyago byose igihugu cyacu cyagiye kigira n'abanyarwanda batekereza nabi badakunze igihugu impamvu ibi ngibi kabone nubwo twarwana n'imbaraga ingana gute kubera ko abanyarwanda bose bamaze gukunda igihugu n'ibintu mbabonamo bamaze gukunda igihugu cyabo kuko abanyarwanda bamaze gukunda igihugu nta kintu kizadushobora kuko ibyagiye bidukubita bwa mbere bikomoka mu baturage b'igihugu batagikunda kutazi iki gihugu cyawe gisobanuye igihugu gisobanuye hari impamvu Imana yemeye ko mba umunyarwanda utagiramo n'akantu k'imvange ariko ubwo n'abanyarwanda barimo akantu k'imvange nabo bagenda babimenya n'abiyemeje ari n'abanyamahanga noneho batangiye kwaka ubwenegihugu bw'u Rwanda urumva uburyohe bw'igihugu turyohe mu gihugu kandi buri wese ku musozi ariho nimba ndi mu gice kivuga butumwa ndabasezeranya ko igihugu cyanjye ngomba gukora impinduka abandi nabo ubwo nabo bazatubwira ku gice barimo ariko icyo nkwifurira ni ukugira umutima ukunda igihugu no gutanga imbaraga zawe ukazitangira igihugu kuruta uko waguma uraho gusa uzana ibitandukanye uraho gusa hari n'abantu badakora babicaye hano bazi gukritika gusa umuntu ntakazi agira ntaki ntashaka gukora ibintu ntashaka gukora ibintu umuntu yakwihagurukira mbese biriya biterane ngo biriya bintu by'ibiterane bivuze iki ngo bivuze iki uzakora icyawe noneho ukosora icyanjye uzakora icyawe ukosora icyanjye nimbe nanjye kabona n'amakosa nakorera mu kazi wese uyakora ukora iki yakora amakosa ukora uko uyakora iki umwana arikinira n'indirimbo muri studio aririrwa yandika nkabera biririmba yandika bizamumarira iki aragerageza ko message ye yagira ku banyarwanda bakabohoka bakanezerwa akarushaho gutanga ibyishimo by'abanyarwanda hariho kangongo umupira w'u Rwanda ntacyo uvuze
ntacyo vuze turabona kurwana intambara yose ngo nimba ari umusanzu nimba ari ubukene tugire gute buri wese atanga umusanzu we ku gihugu tubona igihugu cyacu nacyo cyatwara ibikombe ngo erase ikipe yo kujya inyuma ngo iri ukibagirwa ko ari abanyarwanda nimba yatsinzwe ngomba kurwana n'impamvu ituma atazongera gutsindwa ntago nkwiye kujya hariya ngo nicare nkora ubusa gusa ntujya no mu kibugu buraho gusa birababaje dusoza rero buri muntu ku musozi we akunda igihugu cye ubwo ni bwo butuma dusoreje murakoze yes.